Yesu ashimwe inshuti z'umusaraba, inshuti za Yesu, mwebwe dusangira ijambo ry'Imana. Uyu munsi tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana rivuga ngo twibaza ngo gusenga ni iki. Tugiye kuganira ku gusenga, tugende dusenga twumve icyo ijambo ry'Imana rivuga ku gusenga. Reka twifashishe ijambo ry'Imana riri hano mu Bafilipi igice cya 4 umurongo wa 6. Haravuze ngo ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye mubyingingiye mushima. Nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Hano ijambo riravuze ngo ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye mubyingingiye mushima. Haleluya. Tugiye kuganira ku gusenga. Hari umuririmbyi umwe yavuze ngo abantu banga Imana ntibayisenge bazapfa bose be kwibukwa. Hari igihe umuntu abwira undi ngo ntago ngusenga, ngo ndagusenga se. Rero buriya umuntu ukuntu yaremwe, hari ibintu byinshi ashoboye, hari ibintu byinshi afitemo imbaraga, ariko hari n'ikindi gice muri we kitagira ikindi kintu kicyuzuza umuntu aba akeneye n'Imana. Ngo Pawulo ngo agera ahantu hitwa muri Atenayi, ngo yasanzeyo ibicaniro byinshi, ngasangayo iby'Imana y'izuba, ng'iby'Imana y'imvura, ng'iby'Imana y'umusaruro, ngasangayo iby'Imana z'urukundo, asangayo ibicaniro by'Imana nyinshi, ariko ngo bagira ngo bashyiraho n'ikindi gicaniro ngo cy'Imana itazwi. Bivuga ngo hari n'indi tutazi hari. Haravuga ngo rero iyi ngiyi musenga mutayizi niyo nje kubabwira. Bivuga ngo mu muntu, muri kamere muntu harimo gukenera Imana. Niyo mpamvu usanga abantu bamwe babaza ibiti bakabyita Imana, ugasanga hari ibintu abantu bagize Imana. Rero mu muntu harimo gukenera Imana. Niyo mpamvu tugiye kwiga ku gusenga. Gusenga ni ubusabane umuntu agirana n'Imana. Gusenga ni imishyikirano, ni ubusabane umuntu agirana n'iki? N'Imana. Kubera ko Imana ari umuremyi wacu, rero gusenga nibwo honyine umuntu agiranira ubusabane n'Imana. Isengesho ni nk'itumanaho, kominikasiyo riri hagati y'umuntu n'Imana, kugira ngo bitume tubaho mu buzima bufite imbaraga mu buryo bw'umwuka. Mu isengesho habamo gushimira, hakabamo guhimbaza, hakabamo gusaba, hakabamo kwicuza ibyaha. Gusenga ni inzira yo kubaka no gushimangira umubano wacu n'Imana. Hanyuma gusenga, wasenga uvuga, wasenga mu mutima urimo uramedita, meditation, ukibwira niyo waba utavuga ariko ukaba urimo usenga, ukaba urimo bitekereza. Wasenga ukoresheje ibimenyetso, harimo abasenga bo bakunama ngo Mana nkwikubise imbere, uyumva aribwo arimo arasenga Imana. Ushobora gusenga urimo kuririmba kandi ukaba urimo urasenga. Ushobora gusenga uvuga amagambo yihariye, ngo Hana ngo yize gusenga ngo arimo ngavuga abumbura iminwa ku buryo ngo wamurebye yize ngo yasinze, ariko yari arimo abwira Imana. Ndetse n'Imana yabwiraga ntabwo yamubonaga nk'umusinzi. Ushobora gusenga uri wenyine, ushobora gusenga uri kumwe n'abandi, ushobora gusenga isengesho ryanditse hariya Data wa twese uri mu ijuru. Ushobora no gusenga iritanditse rikujemo bitewe n'ukuntu wumva urimo urasabana n'Imana. Ibyo byose ni uburyo bwo gusenga. Kandi mu isengesho harimo ibintu by'ingenzi. Haba harimo
ya mishyikirano umuntu agirana n'Imana. Mu isengesho ni ukuganira n'Imana. Ubundi iyo bavuze ngo gushyikirana n'Imana ukagirana ubusabane n'Imana, buriya kuganira mushobora kuganira ariko mutashyikiranye, mukagenda mugira utuntu, ukagira ibintu bimwe uhitamo kubwira umuntu, ibindi ukabyihorera. Niyo mpamvu gusenga Imana bisaba kuyizera, ukizera Imana ko ishobora byose, ukizera ko iba hose, ukizera ko izi byose. Ibyo bintu iyo umaze kubimenya, ubusabane bwawe n'Imana buba bwiza, ugasenga udafite ikintu yihisha, ugasenga wumva wisanzuye, amaganya yawe yose ukayabwira Imana, kubera ko uba uzi ko uri kubwira Imana ishoboye ibintu bingahe byose. Rero gusenga riba nk'ikiganiro umuntu agirana, nko kuganira n'Imana nk'inshuti yawe. Hari umuririmbyi wavuze ngo bwira Yesu byose n'inshuti yawe, ibikubabaza n'ibigutera, ugasangira nayo ibyiringiro, ugasangira nayo impungenge n'amashimwe, mbese ibyo bintu byose ukabibwira Imana. Umuririmbyi yaravuze ngo bibwire Yesu, aravuze ngo Yesu ufite ubwoba bwo kuzapfa, aravuga ngo bibwire Yesu, aravuga ngo niwe nshuti ihebuje, ngo nta n'indi wabona imeze nkawe. Rero gusenga biba imishyikirano ukabikunda. Iyo ibintu wabikunze ugakunda gusenga, hari abantu bajya gusenga bakabura amagambo bavuga, akavuga nk'umunota umwe akaba arashoje, ariko nuko biba bitarabaye ubusabane. Nk'iyo umuntu arimo araganira n'inshuti ye, bashobora kuganira kuri telefone paka y'umwe igashira, undi agahamagara nawe igashira, batararangiza kuvuga. Ariko biratangaje ukuntu uvugana n'Imana umunota umwe ukabura urashoje, ukaba ubuze icyo kuvuga. Ntabwo urimo urasenga Imana nk'inshuti yawe. Ikindi, uba ugomba gusenga ushima. Mu gusenga habamo intego nyine, ugasenga ushima, uhimbaza Imana. Kugira ngo ushime ni uko uzi ko ibintu byawe byose ubikesha Imana. Hanyuma rero ugasenga ushima, uhimbaza Imana, ukatura ibyaha byawe, bya bintu byose. Impamvu uba watura ni uko uzi ko Imana ariyo ibasha kukweza. Ukatura ibyaha, wamara kwatura ugasaba ubufasha. Yesu aravuze ngo mwese abarushye n'abaremerewe muze ndabaruhura, aravuga ngo musabe muzahabwa. Rero mu isengesho ugasaba ubufasha nta gutinya. Ibintu leta itabona, ibintu abakomeye batabona, Imana yo irabifite. Hanyuma ibi bigufasha gukomeza umubano wawe n'Imana, kubera ko uba uyiringiye, uyifata nk'inshuti yawe. Hanyuma ushobora gusenga mu ijwi riranguruye, uvuga cyane. Ushobora no gusenga utuje, ibyo bintu nabyo byose Imana irabyumva. Ushobora gusengera mu mutima udasohoye ijwi. Mbese gusenga ushobora kubikora umedita, wibwira, kandi nabwo Imana irakumva. Ikindi kintu gikomeye, isengesho niryo ryubaka umubano wawe n'Imana. Kuko isengesho rigufasha kwegera Imana no gukura mu buryo bw'umwuka. Hari umuririmbyi yavuze ngo ibihe nsenga Uwiteka bintarura mu mpagarara. Ni ukuvuga ngo iyo urimo usenga biragufata bikagukura mu mpagarara, mu bwoba bw'ubuzima. Ubona abantu banze kubyara, ngo sinabyara, ngo ubusenga abana ngo bakwiga gute, ngo ubuse ngo nzabaha iki. Ibyo bintu ni ukutizera, ni ukutizera, kuko Imana yo ifite ubushobozi bwo kukubeshaho. Rero yaravuze ngo ibihe nsenga Uwiteka bintarura mu mpagarara, ngo bikanyegereza aho Yesu ari. Ahantu rero Yesu ari hari amahoro, hari umutekano. Yesu niwe mahoro yacu. Iyo umufite uba ufite amahoro. Hari abaririmbye ngo no ku bitanda by'amahwa ngo uraryama ukizigura, upfa kuba ufite Yesu.
ikindi isengesho nta forumire rigira. Isengesho upfa kuba wumva uko ushaka. Uzari nk'abantu iyo bagiye gukora ibizamini, buri muntu wese yarimo asenga, hari n'abagenda ubona basenga amasengesho yo kugenda, yaba afite urugendo akarubyaza umusaruro, yaba ari muri siporo akayikora arimo agenda asenga. Umuntu avuga ngo ngiye Dubai cyangwa ngiye isafari yindi, akavuga ngo iyi safari ndayibyaza umusaruro, nta zindi rwaserera, avuga ngo reka ngende senga. Imana yigeze kubwira Yeremiya avuga ngo Abisiraheli bajyanywe i Babuloni, nubwo bajyanywe mu bunyage, ariko ngo bazagenda bansenga, avuga ngo bazanshaka bambone nibanshakana umutima wabo wose. Rero dusenga no muri situwasiyo zose, tunezerewe turasenga, tubabaye turasenga, twapfushije turasenga, ibintu bimeze neza nabwo turasenga. Yobu ngo yigeze gupfusha ibyo byose, ngarangije arapfukama arasenga, ngaramya Imana, ngarayihimbaza, ngo Imana niyo yabimpaye kandi niyo ibyishubije, izina ryayo rishimwe. Rero ndagira nkubwire ko mu gusenga turahimbaza Imana, tuyiramye, tuyivuga uko iri, tukatura confession, twemera amakosa, tugasaba n'imbabazi. Kandi mu gusenga turashima, tugashimira Imana ibyo yakoze n'ibyo izakora. Kandi mu gusenga turasaba, tugasaba ibyo dukeneye, ari wowe ugasabira n'abandi, ugasengera igihugu, ugasengera itorero, ugasengera n'abawe. Indi vuga ngo mu gusenga habamo guhimbaza adoration, hakabamo kwatura confession, watura ibyaha byawe usaba imbabazi, hakabamo gushima thanksgiving, ushimira Imana ibintu yakoze, hakabamo no gusaba supplication, usaba wisabira, usabira n'abandi. Rero tugiye gusenga Imana. Nakubazaga wowe wasenga gute? Wasenga gute? Isengesho ntago ari amatiku, ntago ari amatiku, no. Isengesho ni ubusabane umuntu agirana n'Imana. Dawidi yagiye agasenga Imana, akayikubita imbere, akayibwira ibintu byayo byose. Ndagira ubwire ko ibintu ababyeyi badashoboye, Imana irabishoboye. Ibintu abakomeye badashoboye bishobokera mu masengesho. Isengesho ntago rigira imbibi, isengesho ntago barishyiraho amabariyeri, isengesho ntago rijya ribura communication, ntago ribura rezo. Isengesho ntago ribura rezo. Hari umuririmbyi yavuze mu gihe cyo gusenga ngo amasengesho yacu ngo aragenda akagera kure cyane, ngo agatambuka n'iyenye. Aravuga ngo umutima w'umuntu ujya imbere y'Imana, ugakomanga urugi ushaka kureba Imana. Ndababwire ko rero amasengesho akora byose. Amasengesho, indwara zikomeye zijya zikirira mu masengesho, intambara, amasengesho agahagarika intambara, amasengesho agahagarika ubwicanyi ndengakamere, amasengesho yubaka urugo, amasengesho atanga ubwenge, amasengesho abohora ibintu byari biboshye, amasengesho amenagura ibihome, amasengesho. Narindi kuvuga ngo gusenga, tugiye gusenga. Kandi wowe wasengaga nabi cyangwa se utanasengaga, tugiye gusengana Imana kugira ngo ubeho uyisenga. Kuko ubusabane bwose umuntu agirana n'Imana bwitwa gusenga. Ntabwo umuntu asenga gusa ari uko apfukamye ngo imbere y'igitanda agiye kurya, agiye kuryama, no. Ahubwo ubuzima bwawe bwa buri munsi buba gusenga. Niyo mpamvu ijambo rivuga ngo musenge ubudasiba, pray without ceasing. Ni ukuvuga ngo uko umutima utera amasaha 24 niko Imana ikeneye kukubona urimo urasenga. Ngaho reka dusenge. Mana, turagushimiye kuri Imana nziza, tuguhaye icyubahiro ko watwigishije gusenga, kandi turagushimiye ko watwemereye kugusenga. Sengeye umwene data utari uzi gusenga, yari afite amasengesho y'amatiku, y'imanza, ariko tubonye ko isengesho ari ubusabane umuntu agirana n'Imana kandi ayibwira nk'inshuti ye. Ngaho bana natwe
kandi ibintu byose byaje bikatunyaga umwanya wo gusenga. Ibi bintu Mana bitwirukaneho, ahubwo tube bugufi tubere Imana. Mu izina rya Yesu urakoze, amen.